mbona komantera abantu bamwandikiye zigiye zitandukanye kuri iyo shoti bavuga ukuntu yisize amavuta atukura akamwangiza uruhu nko kuba wakebura umuntu kandi wamugana umupira warengeye kuri YouTube nyeka icyo kuri wowe aba ari ikosa Oya biragaragara urumva arukuna abantu babaza umuntu ari gena none ukosora umuntu ukarengera ari ubuzima bwe bwita yo namahitamo y'umubiri yego uko umuntu ahitamo kurya ibyo ashaka kwambara imyenda ashaka ibintu nk'ibi bundi intambara do Robert dufite nagariza ibyo twisize yego nanubwe nibyo twambaye ntabwo bitugira agakiza kuko udefiriza n'umuhugura ko yadefirije cyangwa yasutse menshi wibuke ko hari uwasokoje naturel ariko yashyizemo agahoziyana kandi ntabwo uzanezeza abantu bose use ngewe ko ntatera kanta imviza yine zibatera ikibazo oya nabonye abantu bageze ku rwego impamvu mwakubajijeho nako sinzi ku buryo kajemo abantu bageze ku rwego bavuga atariko niba leta umuntu wanyweye urumogi n'uwarucuruje babafunga bakaba baca abantu bacuruza amavuta yitukuza donc abayisize bo kukibu batabarebaho bagira ku rwego bavuga ati urabona ukuntu bimwangije kandi twamukundaga urumva donc reka nkubwire Roba izo ni imbaraga z'abadayimoni yego zanama aho niho ducocera twatubazo no mu miryango turacoca no mu matorero turacoca hanyuma rero yo habaye kuvuga ngo wambwiye ibi ngwino bisubiremo ukabizanaho ngabyitwa amazimwe rero amazimwe iyo muyakoresheje mwebwe nk'abanyamakuru baba bahaye inkuru yo gucuruza ajya mbwira abadukurikiye ko igihe cyose bazaba bafashe ibanga ryo muri mesaje yanyu ari private ukayizana ku mihanda abanyamakuru bakayicuruza ntuzabatera amayo kuko bazaba bari mu kazi uko wananiye kurinda ikibitsanyo cy'icyo wabikijwe ushyize hanze hagati rero kuba basohora mesaje bandikiwe n'umuntu utahari akazibaha kandi kuki se yari yarazibitse kuki se yari yarazibishyizemo gutari kuki se batari barazitangaje mbere ibyo byose ni wa muzi ukururana ushobora kugira ngo gusa wangishe utandukanye amazina y'abantu bakundana urumva ko ari abapasitera ndara bavuga butumwa reka mbasuhuze neza nshuti bavandimwe mwebwe mudahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mube amahoro aho muherereye hose imana y'amahoro nikomeze ibishimire kandi barindishe imbabazi zayo nziza njye gusuhuza ni Prince Robert umuhungu w'imana n'abanyarwanda iyi niyada isoko yanyu yo kwishima no kunezerwa aho turamiriza imana tukayihimbaza tuganira mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi rero ndumva nshaka gukora ikiganiro cya topic ivuga ngo ese umuntu niba akoze ikosa mu bwami bw'Imana akwiye gukeburwa ate ese umuntu niba akoze ikosa akarikorera hano ku mbuga nkoranyambaga kurimuhaniraho ku mbuga nkoranyambaga hari icyo bitwaye ibyo bintu byose rero bahaye ikaze muri iki kiganiro muze kugikurikira tugitangira kugeza dusoje tugiye kuganira n'umwe mu bashumba bamenyereye imihanda bakunda kuyibaho cyane nifuje gukorana nawe ikiganiro kugira ngo adufashe burya iyo umuntu azi ikintu agifitemo experience biroroha kugitangaho umucyo cyangwa se kukivugaho birambuye tugiye kuganira ku murongo wa telefone na pasteri n'umukobwa Fani uyu muramuzi twakoranye ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye abantu benshi muramuzi ku mbuga nkoranyambaga reka rero mbahe ikaze na karibu muri iki kiganiro kandi muze kuryoherwa hanyuma bafite ibitekerezo bigiye bitandukanye mu byandike abifuza gusharinga iki kiganiro mu gisharinga kandi mukomeze mudushyigikire mwivuga butumwa ryacu turi gukora imana y'amahoro ibaho umugisha reka mbararikire gukurikira iki kiganiro ko ni ikiganiro nshaka kukubaza urabona dukwije abadamu benshi mwivuga butumwa bagiye batandukanye bambara umwambaro w'ivuga butumwa ariko imirimo yabo ihakana iryo vuga butumwa no icyo cyasha kikajya ku murimo w'imana kandi bagashyira imbaraga mu kutubuza kuvuga ko biri gutukisha umurimo w'Imana ngo ni ukuvuga ku bantu nicyo kintu mva nshaka kutuganiraho buriya rero Robert hari ukwakira Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe yego akaba no kumuturanywa
kuvuza abantu benshi bigisha bafashe Kristo nk'ubuhungiro rw'ibibazo n'ibyaha byabo ariko ntibarekura ibyaha ngo bafate Kristo ntibaruhuka nk'uko bibiri ivuga ngo barushe n'abaremerewe ahubwo bashaka Kristo nk'agakingirizo ko kugira ngo kabahe gukora ibyo bashaka yego Pawulo avuga ati se dukomeze dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busage usanga rero umuntu ashyira umwambaro w'ubukristo imbere kuruta guhinduka Yesu yaravuze ngo tuzabarebera ku mbuto imbuto nizo zigira umuntu kuba umukristo yego naho umwambaro w'ubukozi bw'imana ntabwo tukwiye kubutindaho cyane kuko ni umwambaro abantu bambara ariko badafite kristo wuzuye muri bo hari nabwo usanga kenshi awambara ubundi ubundi wambaye umwambaro w'ubuhereza cyangwa se ubukozi bw'imana yego aba agomba kurinda iryo zina abyita ngo ni ukwihesha agaciro nk'abagabura ibyera hirya rero yo kuba turi abapastoro abishopu abaprofete tugomba kumenya ko turi n'abakristo icyo kintu we barakirengagiza ko hari igihe twumva ari urwego tugezeho tukumva yuko twagezeyo twe tudakorwa tutavugwaho ariko buryo urwego waba ugezeho rwose ntabwo bivuze yuko utari umukristo umuyobozi runaka w'igisirikare aba generali yaba koroneri yaba marishari yego ariko izina ry'umwambaro ryitwa umusirikare turiya ni utuntu bagenda babomekeraho ariko impuzangano yabo ni ubusirikare n'uyibonye abona ko yambaye umwenda wa gisirikare yego ako rero ntabwo tugomba guha agaciro inyenyeri twambaye cyane ahubwo tugomba guha agaciro icyo icyatumye tuba cyo yego uwo ni kristo none se iryo zina ave mu bidatunganye hari amahame aranga umukozi w'imana iyo urwego we watoranyijwe hari uguhamagarwa no gutoranywa iyo watoranyijwe hari ibintu wirinda yego wirinda hari mahame yari turi abakristo cyane cyane turi abarokore ntitujya mu busambanyi ntitujya mu nzoga ntitujya gushyushya inkuru hari ibintu tutajyamo tubwiriza ubutumwa buhindura abantu kuba abigishwa abakristo kandi tukabigisha kwitondera ibyo Yesu yasize avuga yasize avuze rero ni ukwirinda kugira ngo tube ibyaremwe bishya ariko nanone ibyo tuvuga aba ari byo tuyoboresha abo tuyobora pasita nk'umuntu donc impamvu nifuje kukuganiriza dusanga abantu bahuriye muri iki gisata cy'itangazamakuru cyangwa se kuri uyu muyoboro w'itangazamakuru kuba umuntu yakora ikosa ukamukebura kuri kamera nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo ati ujye uhugura uteshe kandi ufite kwihangana kwinshi mu bwami bw'imana ni ikosa ntabwo ari ikosa kubera ko impamvu utesha ugahugura uhugurira umuntu aho yakoreye icyaha niba umuntu yarakoreye icyaha mu karere ka Muhanga agomba kujya kubarizwa i Muhanga yego si urabizi ko ntakunda umupira ariko baravuga ngo umupira urengukiye urengeye niho urengurirwa juste niba ikosa rikorewe kuri social media ni ukuvuga ngo niho n'ubundi rigomba gukosorerwa bitewe n'uko ariho yarikoreye ibikorerwa mu nsengero dufite uburyo tubikemura dufite uburyo mpamvu na pasiteri twirirwa mu nsengero tutabona umwanya urabizi ko wagiye unsaba akanya nka kabura yego ubu uri muri ibyo intambara mu ngo intambara mu rubyiruko abana na ba se mbese tukimberane nk'utwo utwo usaba biba ngombwa ko tuyobora muyobora kwa mu nzego za leta ukabwira tujya mu nzego za leta ibiratunaniye ariko bitari kuri social media hakaba n'ibindi rero nabyo bizayo cyakore kuri social media kenshi niho ugikosorera niho kiba cyakorewe jisi impamvu mwahamagaye nk'umushumba ari isaga imaze iminsi cyangwa se inkunduro imaze iminsi ijyanye n'urupfu rwa Rusagara nabonye yarajemo abakozi b'Imana usibye nabo ngabo no mu zindi nkuru nyinshi zigiye zitandukanye ntekereje kuganira n'umuntu usanzwe umenyereye donc iyi mihanda niko bayise kamfate nk'urugero rwa hafi iyo uvuze umuntu ku kintu cyangwa se ukagaragaza amakosa ye abantu bamwe bahita bakubwira ngo kuki utavuze Yesu ariko nyekana Yesu yarakoranaga n'abantu bamuzanira umugore wasambanye n'abantu bari bamuzaniye uyu munsi nk'ejo ngiye nabonye shoti imwe y'akaganiro gato yatuno dushoti bashyira kuri YouTube ku Isimbi TV ry'umumama mama pasiteri uyu mubyeyi wa Pastor Theogene
mbona komantera abantu bamwandikiye zigiye zitandukanye kuri iyo shoti bavuga ukuntu yisize amavuta atukura akamwangiza uruhu nko kuba wakebura umuntu kandi wamugandi umupira warengeye kuri YouTube nyeka icyo kuri wowe aba ari ikosa Oya biragaragara urumva arukuna abantu babaza umuntu arije nanone ukosora umuntu ukarengera ari ubuzima bwe bwitayo namahitamo y'umubiri yego uko umuntu ahitamo kurya ibyo ashaka kwambara imyenda ashaka ibintu nk'iki bundi intambara do robot dufite nagariza ibyo twisize yego nanubwe nibyo twambaye ntabwo bitugira agakiza kuko udefiriza n'umuhugura ko yadefirije cyangwa yasutse menshi wibuke ko hari uwasokoje naturel ariko yashyizemo agahozi yana kandi ntabwo uzanezeza abantu bose use ngewe ko ntatera kanta imviza yane zibatera ikibazo oya nabonye abantu bageze ku rwego impamvu mwakubajijeho nako sinzi ku buryo kajemo abantu bageze ku rwego bavuga atari ko niba leta umuntu wanyweye urumogi n'uwarucuruje babafunga bakaba baca abantu bacuruza amavuta yitukuza donc abayisize bo kukibata barebaho bagira ku rwego bavuga ati urabona ukuntu babimwangije kandi twamukundaga urumva donc reka nkubwire ropa izo ni imbaraga z'abadayimoni yego ziza kujijisha kugira ngo tureke kubwiriza ubutumwa bwiza butuma abantu bihana ibyaha bave mu bibi kwitukuza kwa Asiya ntago ariko twagombye gutindaho kwitukuza kwe ni inzobe umuntu wese ubundi ubwiza bw'umugore umugore aracya iteka umugore ni ururabo umugore wawe ni inzobe umugore w'umushakira amavuta ariko abagabo ntimwisiga hari n'ababivuga kubera ishyari n'irubahariza za pedikire manikire abantu bajyamo bakikora biterwa n'agafaranga sibyo akenshi ujya muri saro ugasanga abagabo bariho baritera kanta kugira ngo bice iperereza ry'imvi utwo rero ntabwo mu butumwa turiho dukora ntabwo ibyo ari byo byakaturangaje iyo ni imbaraga z'abadayimoni yego imyuka mibi ishaka ngo turangarire mu bidafite umumaro kuba Asiya yakwisiga agacya akamera neza ubwiza bw'umugore gategura umusatsi we akakikoraho afite ubushobozi icyahuzi icyo yaba yakoze icyaha ni uko yaba yayakoreye mu byaha yayikopesheje yasabye ideni kugira ngo akurikire kugira ngo abikore bigiye byasha umucira urubanza ashobora no kuba nawe ubwe yatewe bya bibuno by'abagore ashobora no kuba nawe ubwe afite ideni ashobora no kuba yarayasambanye n'undi niba ari n'umugabo ubundi ibyo ntibiturangaza ngo turangariraho yego nashaka asuke ni uburenganzira bwe kwakurya ni ukora icyaha cyangwa ugakora ikintu ku giti cyawe bwite yego ni icyawe bwite ntazajya ugutera amabuye kuko agakiza nako umuntu ku giti cye azakabazwa ariko ukora ikintu bita tayito y'icyo witwa yego nugikora nka evangelist uzabazwa iryo zina rya evangelist yes nugikora nka pastor uzabazwa izina pastor pastor ntakora ibi pastor ntagagenda pastor ntagira gute niyo mpamvu muhamagaye nka pastor ariko nuza mu izina rya igewe fani mfite uko nambara mfite uko nkunda mfite uko ngenda mfite ibiryo ndya ntutuziranye se yego ariko ibyo si byo abandi bashaka nambara amaherena nambara imashenete abantu bati kuki ubyambara ushatse nteka igitambaro nshatse urumva ni amahitamo yanjye ukumva nkunda rero ibyo ntaho bihurije si byo yego ariko nanone bamenye ko izi social media aho kiba cyakorewe ni naho gikemurirwa kandi banamenye yuko uwo nawe ubivuga ntabwo ari uko akunda ijambo ry'imana kuko ijambo ry'imana abantu babwiriza ntibarikurikira pastor ni iki watanga nk'impanuro wenda ku bantu batamenya kurinda ubutumwa bwiza niyo mvuga kurinda ubutumwa bwiza ibi ndabishingira ku nkuru iriho imaze iminsi y'uwitwa Evangeliste Claire ndetse na Pastor Mutesi ku nkuru zabo ziri kujya ku mihanda ugasanga habayemo kutarinda iryo zina twahoze tuvuga no kutarinda icyo bita ubutumwa bwiza muri rusange ya urakoze hagati yabo nta kintu kirekire mbiziho kuko
iyo haje amagambo message abantu bandikiranye telefone bayita mobile yego iyo ari mobile ni telefone yawe ngendanwa ariko yawe bwite yego yari yawe bwite rero ukandikira undi message ibari ibanga ryawe hagati yawe na mugenzi wawe bitewe n'ubusabane cyangwa se n'uburyo mubanye yego hanyuma yo hagiye hanze usohoye hanze ayo makuru yitwa amazina okay iyo kera twitaga kumena ibanga bataraza telefone icyo gihe yufashe ibya bintu mwandikiranye ukabisohora hanze ubumenyi ibanga yego naho kuba abantu bakwandikirana bakanatongana bakanatukana ni ibisanzwe bibaho niyo mpamvu usanga no muri leta hajeho ibintu by'utugoroba tw'ababyeyi hakabaho aho tujya mu za nama aho niho ducocera twa tubazo no mu miryango turacoca no mu matorero turacoca hanyuma rero iyo habaye kuvuga ngo wambwiye ibi ngwino bisubiremo ukabizana aho ngabyitwa amazimwe rero amazimwe iyo muyakoresheje mwebwe nk'abanyamakuru baba bahaye inkuru yo gucuruza ajyambwira abadukurikiye ko igihe cyose bazaba bafashe ibanga ryo muri message yanyu ari private ukayizana ku mihanda abanyamakuru bakayicuruza ntuzabatera amayo kuko bazaba bari mu kazi kuko wananiye kurinda ikibitsanyo cy'icyo wabikijwe ushyize hanze hagati rero kuba basohora message bandikiwe n'umuntu utahari akazibaha kandi kuki se yari yarazibitse kuki se yarazibishyizemo gutari kuki se batari barazitangaje mbere ibyo byose ni wa muzi ukururana ushobora kugira ngo gusa wangishe utandukanye amazina y'abantu bakundana urumva ko ari abapasiteri andi ari abavuga butumwa hazeho urwango hagati ya Pastor Mutesi na Claire bafite uko bari babanye ni imyuka ishaka kugira ngo bibatandukanye bitari bikwiye hagati yabo rero iyindi nama natanga nabwira ko abakristo abantu bose babakurikiye bamwe ntabwo bakijijwe babifate gutyo ukunda Mutesi amukunde ukunda Claire amukunde ntabangire yuko bimwe byagiye hanze ahubwo babasange babakomeze ubundi gisigaye dukomerere mu mwami kandi bitubere isomo umenye izo message wandika ese urazandikira nde cya kabiri uvuga uti se harya ndabaho nte ndabana n'abantu gute ese nditwara gute kuko iyo tubwiriza ubutumwa tubwira abantu kwihana iyo utihannye icyaha n'irari irari iratwita rikabyara icyaha iyo urarikiye ubutunzi butuma ugwa mu moshya wararikira gusambana umugore wundi biravuga ngo ntukavuze umugore wo mugenzi wawe iyo urarikiye umugabo wundi wararikira ariko ugashita ukawasambanya gusambana mu bitekerezo rero ari twa twinyongobeza bugingo abantu batagatifushije ariko utwo ni two turiho tugenda tuzana ingaruka ariyo mpamvu uyu munsi mu minsi ishize twashinguye Pastor Ezra Mpyisi adusigira umurage mwiza turiho turareba amagambo meza ariko nicyo gituma dupfusha hagasigara inkuru mbi imusozi hagati ya buri muntu wese rero yakagombye kureba kwita ku iherezo rye kugira ngo kandi iherezo ntabwo urikorera wapfuye ahubwo urikorera ukiri muzima ugahatana kugira ngo ukiranuke yego wenda tunasatira n'umusozo w'ikiganiro cyacu ni ikiganiro gito numva nshaka ko tuganira kugira ngo abantu bajye babonakurwaho n'urujijo hari igihe umuntu akora ikosa cyangwa se nk'uku nguku umuntu akazana ibintu kuri iyi mihanda umuntu yabivugaho abantu bagahita bakubonera muri angere yuko utaye ubukristu ngo waretse kwigisha ijambo ry'imana ariko nabwo mu bwami bw'imana gukebura bibaho hari ijambo watangije tutangira ikiganiro uvuga uti abantu benshi bumvisha amakuru ya Yesu barangije baza baba baturanye be cyangwa se bameranga rya jambo Yesaya yanditse ngo abagore barindwi bazitirira umugabo umwe pastor ni uwuhe mucyo urashyira kuri aba bantu baza bambaye ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako abana batoya mu gakiza bakeneye gukizwa kuko byanze bikunze bishyira icyasha ku cyitwa umurimo w'Imana ni uwuhe mucyo washyira ku bantu kugira ngo nibura bamenye ukuri ko ariko kuzabatura abantu erega ikintu abantu bagomba kubanza kumenya ni uko abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'imana kandi ijambo ry'imana ntibarishaka yego
kubera umwanzi yamaze kubaziba amatwi ntabwo bashaka kumva ijambo ry'Imana. Icya kabiri ntabwo bazagukunda igihe cyo uzaba uri mukuri, kuko na Yesu ntibigeze bamukunda. Niba utegereje ko uzigera ubwiriza cyangwa ukorera Imana cyangwa ukavuga bakagukunda, uzaba ushatse kugira ngo ukundwe n'ab'isi, ariko uzabura ijuru. Rero na Yesu bamwise amazina agiye atandukanye, namwe rero bazayabita bavuga ngo murahirwa nibabanga babahora izina ryanjye. Ukuyobora gukora uwo murongo nawe ntawurimo, ariko hari igihe kubw'inyungu ze bwite aba akubwiye icyo gitekerezo kuko icyo ashaka. Cyo rero nanubu kandi n'ubu nitsa, yego, ni uko tudakwiye kureba ku bigaragara, ahubwo tugomba kureba ku mbuto. Ese ni izihe mbuto ziriho zera mu gihe wakwije ubutumwa mu myaka atyo umaze imyaka ingahe uri umuvugabutumwa? Kuva nange kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo kanumvera amaze n'igihe pasita amaze igihe, kuko guhera za 2010 nari umuvugabutumwa. Rero ko ngenda nkura bigenda nabyo bikura, kera navugaga nk'umwana, ariko iyo myaka umaze ubwiriza, yaba imyaka umaze ukora uwo mwuga w'itangazamakuru, na wakagombye kuba ese abantu bahindutse, ese abantu bumvise ubutumwa bagahinduka, yego, bakuye mu iki? Aha. Ese barahindutse cyangwa babaye abafana? Yego. Ubundi uru rugendo ntabwo dukeneye ko tuba abafana ba Kristo, ubwo dukeneye kuba aba Kristo. Voilà. N'abadukunda ntibakwiye kudukunda nk'abafana. Bagomba kubakunda nk'abantu turi urugingo rumwe ku mubiri wa Kristo. Yego. Urumva rero, usubije neza, Imana iguhe umugisha. Ibyo byose wowe ukurikira ureba, hari igihe ureba umuntu wese yagiye mu isoko agura ibyo ashaka, ushobora gushaka ibiguhumuriza, ushobora gushaka kugira, niba ushaka ibiguhumuriza byigumanije, ushobora kujya mu isoko ngiye kugura igikakarubamba, aricyo kintu iwanjye mu rugo. Hakaba n'undi ujya yagiye kugura isombi, hakaba n'undi ugiye kugura inyama, hakaba n'undi ugiye kugura inyanya. Ibyo byose usanze ndiho ngura igikakarubamba wanseka, ariko inyama zawe zigumanire, n'isomba zawe zigumanire, ariko nzi ko igikakarubamba ni umuti kuri njye. Rero dukeneye kwakira buri muntu wese akageza ku rwego rw'ibyo ashaka, ariko ntitwirengagize ko imperuka iriho, kandi turi abagenzi bajya mu ijuru, kandi tuzabazwa ibyo twakoze, kaba gato kaba kanini. Yego. Pastor, reka mfate umwanya ngushimire n'umwanya wawe uduhaye kutuganiriza, kandi ni ukuri Imana y'amahoro iguhe umugisha. Numvaga nshaka kuganira n'umushumba nibura ngo ashyire umucyo kuri ibi bintu, kuko abantu benshi ntabwo nyine abantu bumva ibintu kimwe, kandi si ngombwa kugira ngo isi iryoho Imana yaturemye idushyiraho kugira ngo dutekereze bitandukanye. Ni ukuri urakoze kutuganiriza. Urakoze namwe.